Yarambwiye ngo iraje, ije mu murima wayo, ije mu rutoki, ije gukorera urutoki rwayo, ari ryo torero ryacu rya Pantekote. Simbizi, ryabaye ikibazo mu rwego rw'isi. Imana yarambwiye ngo ADEPR niryo torero yashimye, irishyira ku rutaro. Abo kuvuga mwaravuze, abaseka mwarasetse, niryo torero ariko yashimye, irishyira ku rutaro. N'ubu ngubu iracyari kugosora, iracyakuramo inkumbi, iracyashungura. Imana irambwira ngo uko ryabaye igitangarizwa niko igiye kurigarukaho. Nyuma yo kugosora no gushungura, ADEPR Imana izayigarukaho, ngo rizaba nanone itorero ritangaza abantu benshi, kuko izasukamo umwuka wayo, bwakongera agakorekerwamo imirimo ndetse kuruta mbere. Nuko yabimbwiye. Ariko irambwira ngo igiye kubanza gusukura ihereye hejuru mu bashumba, yewe muri biro nyobozi nkuru mu rwego rw'igihugu, imanuke kuzageza ku munyagice, amabandi n'amasarigoma yose hanze, ibishwangara n'ibirere. Ije gukorera urutoki abavugabutumwa, ababeshya, abahanuzi b'abatubuzi, indaya, abatinganya, abarozi bose, aho hose Imana ikuyemo, Imana irasohoye. Muraho yemwe, Yesu nashimwe cyane. Bene data, nshuti z'umusaraba, nitwa Riziki Chantal, ndagarutse kuri iyi channel. Nimero telefone nshakirwaho ni 0788713311, niyo. Ndi umukobwa, ndashima Kirisito Yesu ko yangiriye ubuntu akamba agakiza, nanjye mu bari barushye yakampaye rwose ngashaka. Tuzajya tugenda tuganiraho n'ibinakunda no ku buhamya, nzajya mbacishirizaho aho ubuhamya bwanjye uko Imana izajya ibishaka. Ariko ubu ngubu turi mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Ku bw'ibyo rero, bene data, nshuti z'umusaraba, Umwuka Wera akaba ari ku yampaye iri jambo ngo abe ari ryo nsangiza abatuye isi. Inkuru nziza iboneka hano muri Yohani, uko yanditswe na Yohani, 15 umurongo wa mbere, turagarukira ku murongo w'umunani. Inkuru nziza uko yanditswe na Yohana, ku murongo, igice cya 15 umurongo wa mbere, turagarukira ku murongo w'umunani. Haragira hati: "Ndi umuzabibu w'ukuri, kandi Data ni nyirawuwuhingira. Ishami ryose ryo muri nge ritera imbuto arikuraho, iryera imbuto ryose aryanganyaho amahage yaryo ngo rirusheho kwera imbuto nyinshi, kwera imbuto. Nuko mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye. Mugume muri nge, nanjye ngume muri mwe. Nk'uko ishami ritabasha kwera imbuto ubwaryo ritagumye mu muzabibu, niko namwe mutabibasha nimutaguma muri nge. Ni nge muzabibu, namwe muri amashami. Uguma muri nge, nanjye nkaguma muri we, uwo ni we wera imbuto nyinshi, kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite. Umuntu wese utaguma muri nge ajugunywa hanze nk'ishami ryumye, maze bakayateranya, bakayajugunya mu muriro, agashya. Nimuguma muri nge, amagambo yanjye akaguma muri mwe, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Ibyo ni byo byubahisha Data, nuko mwera imbuto nyinshi mukaba abigishwa banjye." Mwakire neza ijambo ry'Imana. Muraho, muraho yemwe, bene data. Rero nshuti z'umusaraba, iri jambo ni Yesu warivuze ngo: "Ndi umuzabibu." Ubwe yarivuze, Data ni nyirawuwuhingira. Yaravuze ngo: "Namwe muri amashami kuri nge." Abakirisito, Yesu ni Kirisito n'abamukurikiye, abemeye kwakira agakiza bakihana bakava mu byaha bitwa abakirisito. Abakirisito, turi abakirisito. Hari abakirisitu, hari abakirisito, hari n'abakirisito. Abakirisitu n'abakirisito. Ni amagambo abiri asa, ariko harimo akantu bimwe kera numva tukikiga bavuga ngo amasaku mu Kinyarwanda. Abakirisitu, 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 bene data, umukirisitu, twigeze kuganira abantu bamwe babwira ko umukirisitu ni umuntu ubarizwa mu itorero runaka, akaba yarize akabatizwa mu izina rya Yesu Kirisito, ariko ntibisobanura yuko akora ibyo Kirisito ashaka. Hari noneho abakirisito, abo ni abantu barenze kuba abakirisito, ahubwo bahinduka abe, bakora ibyo Data wo mu ijuru ashaka. Aha ngaha rero nkabona kubwira abantu baba mu nzu y'Imana badakora ibyo Imana ishaka, bafite amazina gusa, bikagendera mu ijambo nasomye by'ejo rivuga ngo ufite izina ry'uko uriho, nyamara uri intumbi. Wari ukwiriye kubaho, ntube intumbi ngo ube nk'uwapfuye. Yesu aravuga rero ngo muri umuzabibu, ndi umuzabibu, mwebwe muri amashami. Ducometse kuri Kirisito, abakirisito dusabwa gukora ibyo Data wo mu ijuru ashaka, ibyo Kirisito nawe ubwe umwana w'Imana ashaka. Nuko byumvikane ko nta kintu cyajya kugera ku ishami kitabanje kurira igiti, uretse ko hari igihe inyoni zigwa ku mashami zitagombereye igiti. Hari abatera amabuye, ibuye ntabwo ryabanza kurira, rihita rifata ku giti, ku ishami. Hari ibintu bihita bifata ku mashami bitagombereye gufata ku giti. Umuyaga uza uhuha, amashami akagiriya hose, igiti gihagaze. Ariyo mpamvu abakirisito bakunze guhura n'intambara. Ntibisobanura ko Yesu yaguye, ko Yesu yanyeganyeze, abasha kuba ahagaze, ariko amashami agahungabana, ibibazo bikajya hose, ukagira ngo urapfuye birarangiye, ariko ishami ricometse kuri Kirisito. Ikindi, hari igihe ishami rikokoka rikuma kandi riri ku giti. Hari ibintu nagiye nitegereza, rigahananuka umuyaga wawe, ishami rikagwa hasi, rikaba rivuye ku giti. Hari n'amashami akomera paka akazarinda ava ku giti ari uko bagitemye, akazarangirana n'igiti. Bene data, amashami ahungabanywa n'umuyaga ni ibigeragezo, intambara, aba ari gupimwa ngo arebe ko yava ku giti. Hari ibiza bigendere kugira ngo bidukure kuri Kirisito. Nk'abakobwa ukaba ukuze, inama za benshi, inama za benshi ari izigusaba gushaka no kwishingira. Ahari wagira ngo kuba umukobwa ni icyaha imbere y'Imana, kumva ko uri umukobwa isi irangiye, uri umusore bakumva reka data byakomeye. Hari n'abagirwa inama ati intama yaragukandagiye byararangiye, inyombya yakuvugiye hejuru. Ntayo! Iyo turi muri Kirisito Yesu tuba turi ibyaremwe bishya. Ntibaguteranye n'inyombya, ntibaguteranye n'intama, nta cyagize icyo kigutwara. Ntiushaka uba ufite imyaka ingahe myinshi, Imana ikora uko ishaka, yemerewe kukubakira. Kandi amashami yemerewe guhuhwa n'umuyaga akawujyana, ariko ishami nubwo umuyaga uhuha inshuro nyinshi ntabwo ava ku giti, ishami riba rigundiriye riri ku giti. Bene data, none hari amashami izuba ryakubita ibibabi byose bikavaho, gukokoka kukashira, amasengesho akavaho, ukuzura amaganya no kwitotombera Imana, ukitotombera cya giti ko ntacyo cyakumariye. Kandi icyo giti si wowe shami wenyine uriho, hariho n'andi mashami. Byagera nyuma rya shami rikivumbura, rikaba ritakaje imbaraga, rikuma, ibyo kongera gufata amazi avuye kuri cya giti bikavaho, rikajyaho rikananirwa, rikuma, rikavaho, rikigendera. Nk'uko arimo abatangira urugendo bazi neza ko bagiye kubona imigisha, ibintu bidasanzwe, abagore n'abagabo bagiye kubona amazu n'amamodoka, iyo babibuze bahita bagwa bakava mu byizerwa, ako tukarenge. Ariko hari n'amashami anamba ku giti, ukabona rirakomeye, ukabona rigenda kugira hari nka kimwe cya gatatu cy'umubyimba w'igiti, cyangwa se kimwe cya kangahe. Ni abantu bakomera muri Kirisito, bakora ibyo Data wo mu ijoro ashaka. Habamo abashumba bakora ibyo Imana ishaka, bakemera bagapfira umukumbi, abapasiteri bakanamba ku ntama. Harimo abemera bagasenga ari pasiteri, bakajya mu butayu, bakagera ikirenge mu cyo Yesu yakoze. Harimo abemera bakanamba ari abaririmbyi, bagapfira umurimo w'Imana, inzara ikabica, bagatukwa, bagasuzugurwa, ari abadiyakoni, ariko ntibarekure Kirisito, ntibakokoke ngo amababa baveho, ibihe byo gusenga bigende, ibihe by'umwuka kuririmba babireke. Oya, ahubwo uko bugenda bucya bakishakamo imbuto. Nuko Yesu yavuze ngo ishami ryose ryera imbuto aryanganyaho amahage yaryo ngo rirusheho kwera. Bene Data, nitegereje umuzabibu mu Rwanda ntago ndawubona, niba ari naho uri ngize amahirwe nazawubona, nkajya nigisha wenda umuzabibu nkazawuvuga narawubonye, kuko ntera n'amatsiko kuwureba. Ariko nagereranya icyo dufite nk'umuzabibu. Hano iwacu dufite urutoki, narugereranya n'umuzabibu. Hari ikintu nakuboneye mu rutoki. Hari igihe nyiri urutoki iyo rwajemo umusaka, ibirere, ibishwangara, ibyakatsi, nyiri urutoki iyo agiye kurukorera yitabana ibikoresho bitatu: yitabana isuka, umuhoro, uruhabuzo. Isuka ishinzwe gukora hasi, umuhoro ukoramo hagati, uruhabuzo rukora mu bushorishori. Aho umuhoro utagera niho uruhabuzo rugera, aho isuka itakora uruhabuzo niho ruhakora. Ngongera rero nkababwira ngo ishami ryose ritera imbuto, ari ikintu nakuboneye. Nyiri urutoki hari igihe ajya acishamo akaza akarukorera. Iyo aje kurukorera, hari igihe insina iba iriho insina nyinshi, utuntu tw'insina twinshi twavutse. Ntabwo areba ngo izi nsina zizera ibitoki, arareba akarebamo izagira umumaro, izindi zose zitari kuri gahunda akavuga ati izi ni izo kwangiza iyi sina, nizo kuyinyunyuriza ubusa. Agatema agashyira hasi, agakuraho ibirere, ibivovo biri ku nsina, agakuraho amakoma n'ibishwangara, ndetse n'ikintu cyose abona kidafite gahunda cyo kwangiza urutoki. Ibyatsi byose agakoresha isuka agaharura urutoki, akarusasira rukagubwa neza. Hari ikintu nakuboneye mu rutoki. Hari igiti nabonye mu rutoki batajya bakunda gutema mu rutoki, bakita ikibonobono. Umubonobono ni igiti kitajya gipfa gukurwa mu rutoki. Umumaro w'umubonobono ntabwo uteze kuvanwamo imbaho, si uko bateganyamo kuzacanwa n'ibindi bintu kucyubakisha. Burya bakirekera mu rutoki bateganya ko kizavamo inkingi z'ibitoki. Noneho igitoki, insina yazanye igitoki kibe gito kinini, sindabona nyiri urutoki asuzugura igitoki uko cyaba kimeze kose, naho ryaba ari iseri rimwe bararishyigikira. Ariko insina nawe yaba umujugujugu gutema uburebure, nyiri urutoki aratema agashyira hasi, kuko ari kubona iyo sina nta musaruro, ariyo kurushyanya gusa, ntacyo, ari iy'amakoma gusa. Bakirisito bene Data, umugabo wahushye waje ari mwinshi, imvura ari nyinshi, nyiri urutoki ntajya ahangayikishwa n'insina ifite amakoma meza atoshye ngo avuge ati ya makoma ashobora kuvunika. Reka reka, nyiri urutoki ahangayikishwa n'insina zifite ibitoki, akavuga ati nkwiriye kuzitera inkingi, naho kaba ari ibere rimwe, intete imwe y'igitoki, ashaka inkingi ihuje na cya gitoki akayishyigikira. Nagiye mbona iwacu bashyiramo n'imbingo, utuntu tw'uduti nka dutatu bakadupfundikanya bagashyiramo, ariko ako gatoki ntibagasuzugure. Nagiye mbona mu ntara zimwe na zimwe no z'iki gihugu aho nakandagiye, nko mu burasirazuba za Mutara hehe, yewe n'igisenyi aho nabibonye, ukabona igitoki kimwe bagishyizemo inkingi ebyiri, eshatu, baciye igiti cy'inturusu, wa mubonobono urimo, bashyizemo imigano. Kubera iki? Cyazanye igitoki kinini kandi gitangaje, kigomba gushyigikirwa. Bene Data, nshuti z'umusaraba, iri jambo ry'Imana ndarihuza n'ubutumwa Imana yampaye. Yarambwiye ngo iraje, ije mu murima wayo, ije mu rutoki, ije gukorera urutoki rwayo, ari ryo torero ryacu rya Pantekote. Simbizi, ryabaye ikibazo mu rwego rw'isi. Imana yarambwiye ngo ADEPR niryo torero yashimye. Irishyira ku rutaro, irarigosora. Abo kuvuga mwaravuze, abaseka mwarasetse, niryo torero ariko yashimye, irishyira ku rutaro. N'ubu ngubu iracyari kugosora, iracyakuramo inkumbi, iracyashungura. Imana irambwira ngo uko ryabaye igitangarizwa niko igiye kurigarukaho nyuma yo kugosora no gushungura. ADEPR Imana izayigarukaho ngo rizaba nanone itorero ritangaza abantu benshi, kuko izasukamo umwuka wayo, gakongera agakorekerwamo imirimo ndetse kuruta mbere. Nuko yabimbwiye, ariko irambwira ngo igiye kubanza gusukura ihereye hejuru mu bashumba, yewe muri biro nyobozi nkuru mu rwego rw'igihugu, imanuke kuzageza ku munyagice, amabandi n'amasarigoma yose hanze, ibishwangara n'ibirere. Ije gukorera urutoki abavugabutumwa, ababeshya, abahanuzi b'abatubuzi, indaya, abatinganya, abarozi bose, mu budiyakoni, mu makorari, aho hose Imana ikuyemo, Imana irasohoye. Kandi ni nakwihamagaye bundi bushya, Imana irirehereje bundi bushya. Ariko abakirisito banambye ku Uwiteka, ije kubashyigikira. Isi n'ifite igitoki ije kuyitera inkingi. Imibonobono nayigereranya na ya mazu n'amamodoka muhanura, nabigereranya n'imyambaro, izo mbingo n'imigano. Hari benshi baje kubitabarirwamo, kubisubirizwamo. Ni ukuri kose ibyo bintu Imana izabikora, amaso ya benshi mugiye kuzabibona. Hari abantu Imana izahereza amazu atabavunnye, batubatse rwose, ikayabatuzamo, ikayabasinyaho, nk'uko Abisirayeli bavuye muri Egiputa bakajya gutura Kanani, Imana ikayihindura igihugu cyabo bwite, kikaba gakondo. Bene data, hari abantu Imana igiye kuzaha amasambu ikabahereza, ariko abizasanga ntibizira we, yemwe we, abasambanyi, abakuramo amada, abaniga abana, umva abavuze ati aba nibo dushoboye, mbese hafi aho aba nibo dushoboye, ibintu nk'ibyo, abamanyura amazi bihishe mu rusengero, abo bose mwitegura, abataracishwaho n'isuka, abantu bo hasi umuhoro urahari, abo hagati abataranyuhura n'umuhoro barahura n'uruhabuzo, no mu bushorishori Imana irahageze. Nuko Imana ije gushyigikira abo gushyigikirwa, nigusangana naho kaba agaseri kamwe, naho yaba intete imwe, ariko wareze, ntabwo izayirengagiza, izayishyigikira. Ariko abizasangana amakoma gusa, ngo ni abapasiteri, ni abavugabutumwa, ni abahanzi, ni abahanuzi, abizasangana ngo ni abaririmbyi mu makorali n'ubudiyakoni, nta gitoki, mwitegure ko Imana igiye kuhakora akazi, igasukura umurimo wayo, ari urwo rutoki, ari wo murimo w'Imana. Tugiye gusenga. Abantu batera imbuto batagira ibikorwa byiza, abanyabugugu batazi gutanga ngo bafashe abababaye, ukarya umufuka w'umuceri ukawuheregeta ngo isi hano ube wagira umuntu uhereza n'irobo, yemwe isukari reka data ukagotomera. Ariko mwebwe ntimunareba n'ibyorezo biri hano hanze pe, ukagotomera akabido k'ubuto ukagotomera. Abo bose mwitegure, nta mutindi wavunguriraho, nta mukene umunyamubabaro waherezaho, abo ntacyo bamaze, ni nka ya mashami ari ku giti ariko atagira icyo amaze, ari abo kunyunyuza gusa igiti gusa, ari abo kunyunyuza Kirisito Yesu. Ni ukuri tugiye gusenga, ariko Imana irabasaba kwera imbuto z'abakiranutsi. Ubona umurwayi ukamwinemvaguza, ukagira iseseme, ntube washobora gukorera umugisha ngo umwuhagire. Baba we, twajyaga twuhagira abarwayi ba sida mu bitaro kwa muganga, nagiye mu bikorwa by'urukundo, simbe nakwikanga ngo wenda virusi iramfata. Ni kera, imyaka naciyemo ni myinshi, twagiye dukora uko dushoboye, si ngombwa ngo tubabwire. Bene data, ntabwo bikwiriye ko mwirengagiza abanyamubabaro, abari mu kaga. Cyakoze kubw'iki cyorezo cya korona, Imana ishimye ko tudakoranaho, tutanasuhuzanya. Tugiye gusenga, mushake imirimo myiza yabera. Mugore nabyara wigira inenesi, aho kumubaza abana umubare agejejemo, banza ubaze niba yasomye no kugakoma. Naho iby'umubare abantu si weho ubarema. Ni Imana ibatanga, kuko hari na benshi bafite ubuhanga bagerageje gushaka abana barababura. Kandi muhumure, ubwo muri kubona muri benshi, Imana yigeze kumbwira ngo abantu babaye benshi, ndetse abantu bagezaho gutinya kubyara. Irambwira ngo nimuhumure abafite ubwoba bwo kubyara, abana muzabaha iki? Irambwira ngo nimuhumure, Imana iruruyukire, irurutsije kubagabanya, muhumure, irajije gukora isuku, ije kubagabanya. Murakoze, tugiye gusenga. Mana yera, Mana yo kwiringirwa, Mana izaca imanza z'abazima n'abapfuye, ndagushimiye ko ari wowe uje gukorera urutoki rwawe. Ndakwinginze Uwiteka, utabara ubugingo bwa benshi, kuko amashami azakurwaho ni nk'amakoma azakurwaho ku nsina ngo adakomeza kuyivuna. Hari ibishwangara, hari abaguye mu byaha, hari abamaze kunanirwa basubiye inyuma, hari abaretse imirimo myiza bakoraga. Beza ubatunganye, tabara ubugingo bwabo bwe kurimbuka. Urakoze Kristo Yesu, bambika imbaraga z'umwuka wera kugira ngo barusheho kwera imbuto, kandi utange ihumure mu bagenzi kugira ngo be kunanirwa. Abanyamubabara bari kuburara bakabwirirwa, babuze aho kuba, ababuze ubwishyu bw'amazu, abarwayi, abo bose ubatabara, ubakize, barengera, ubapfumbaturira ukuboko kwawe kwera kw'iburyo, kuko ariwe upfumbaturira igipfunsi cyawe, ibyaremwe byose bigahaga. Ndagushimye kuri uwera, ni mu izina rya Yesu, amen.